ibihe byiza kuri mwese muteza amatwi Light of the Nation. Uko twabasezeranyije amagambo y'abahindurira ubuzima, ibyegeranyo, ibisobanuro by'ubutabo Mind Boy ndetse n'ibindi ubushakashatsi byose tuzayatubagezaho uko bikwiye. Uyu munsi uri kumwe nanjye Ishimwe Amri, ndi kukugezaho ijambo rya guhindurira ubuzima. Uwo bita Einstein ni umuhanga, ni umugabo wavuze yuko niba udashobora kumva ikintu mu buryo bworoshye ntabwo ushobora kugisobanura neza. Mu rurimi rw'Icyongereza yaravuze ati, if you can't understand it simply, you can't explain it properly. Nimba udashobora kumva ikintu mu buryo bukoroheye, nta nubwo ushobora kuba wagisobanura mu buryo bwumvikana, ntabwo ushobora kugisobanura neza. Ibi ngibi uzabihuze n'ubuzima ubamo mu ishuri. Igihe mwarimu ashobora gutanga isomo, wowe muri wowe ntubashe kuryumva uko bikwiye, nturyumve neza. Mu by'ukuri mugenzi wawe wasibye akaza kari gusobanuza, nta na rimwe uzigera ubasha kubimusobanurira uko mwarimu yabivuze, nta nubwo ushobora kubimusobanurira mu buryo bukwiye, ahubwo umubwire uko ubyumva. Ibi byavuzwe na Einstein, if you can't understand it simply, you can't explain it properly. Bamwita Isaac Newton, umuhanga mu bijyanye n'ubushakashatsi by'ubugenge, ubutabire ndetse n'ubuzima. Isaac Newton igihe kimwe yari ari kumwe n'Abongereza bari mu bushakashatsi, maze amasaha yo kurya aragera, Isaac Newton afata urugendo arerekera, akomeza ari muri laboratoire, maze ba bazungu bari kumwe b'Abongereza, cyane ko ari nayo nkomoko y'iwabo, baramusiga bajya gufata ifunguro rya saa sita. Bategereza Isaac Newton, bamutumaho baramuhamagara, arangira akajya avuga ati, hari akantu gato ntari narangiza. Arangije agaruka asanga bamucuze, reka mvuge ko bari barangije kurya kuko yasanze ibisuperi bifunze, ndavuga amasorori meza yo ku meza afunduye asangamo amagufa, asanzemo amagufa n'ibishishwa by'umuneke. Areba ku isaha yari yambaye ku kuboko, areba ku isaha yari iri mu nzu ku gikuta, arangije aravuga ati, narangije kurya. Mu by'ukuri yahise asohora ijambo yise Let a comers eat the bones, abatinze barya amagufa, abanyuma barya amagufa. Let a comers eat the bones. Mu by'ukuri ni ukazarire, kandi ujye usanga igihe cyarenze cyagiye, jya wumva ko ibyo watakaje byabaye, kuko igihe cyose uzajya uhora wumva ko igihe watakaje ari ubusa, cyangwa ibyo wari urimo byose byari ubusa. Nta na rimwe uzigera wowe muri wowe wumva ko hari icyo wakoze. Igihe cyose uzahora winenga, igihe cyose uzahora wica intege, kuko wumva ko ntacyo ushoboye, niba no kurya bikunaniye kurira ku gihe. Menya gukorera ibintu byawe byose ku gihe, umenye gukoresha neza igihe, umenye kubaho ukwiye, kuba uri mu gihe gikwiye, bizagufasha mu buzima. Amagambo nongere nkwibutse bumwe twize uyu munsi, iryavuzwe na Einstein avuga ati, if you can't understand it simply, you can't explain it properly. Iryavuzwe na Isaac Newton, Let a comers eat the bones. Murakoze, ibihe byiza. Mwari kumwe nanjye Ishimwe Amri, mukomeze mukurikire Light of the Nation, and don't forget to subscribe this channel. Thank you.